kintu umuntu yakibaza kibaza umuntu ni gute yafataga umuntu akamwica akageraho amutaba muri icyo cyobo nk'uko gashiramo burundu atarataho ariko ikindi kintu twakibaza uyu mugabo ubundi iyi projet yayipanze wenyine yo kugira kwica twumve kwica ariko se ko iki kintu cyo kubakira cyo kuri iki cyobo akakibakira akagikosera uziko ibi bintu nico ki aho niho hari ikibazo ni naho ruzingi ibi bintu ruko ni ibintu byateguwe ntagaragisite ntagari kwa kuno umuntu avuga ngo afitanye ikibazo bari gupfa ubutaka bari gupfa amafaranga ngamwice bari gupfa umugore ngamwice izo mfutu zazumva abantu bapfuye umukobwa cyangwa umugore akamwica amasambu ariko se urumva ya teleporojwe ya panze kugera aho ashobora gucukura icyobo kuko akagikotera agashyiramo umuntu wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu uyu mugabo ubu bwicanyi yakoraga navuga ngo ni nka karande nge nabyita nka karande y'igisekuru cyo mu miryango wasanga mu muryango w'undi bari basanzwe ari abantu basanzwe bavusa amaraso buriya babikurikirane neza cyane abantu bazakomeza gukora research uzasanga uyu mugabo ari mu bantu cyangwa se famiye yabo yaregeze ikora amabara nk'ayo kumena amaraso ko ibintu birakurikirana ntago wambwira ngo umuntu ngo nukurogwa cyangwa se nubusazi cyangwa umbwire ngo ni ngo yabacaga imitwe ajya kubagurisha cyangwa n'ibindi bitsina ntabwo mbyumva kujya yabikora umuntu umwe agakora uwa kabiri uwa gatatu uwa kane akajya ku bantu cumi na babiri ataragira umutima umukomanga ariko kubera ko niba ari karande iba arimo y'ubwicanyi niba hari amaraso begeze bamena na kera niyo ashobora kuba ari kumugaruka amutereyaba murimo akageraho kwitanga byari maze kurenga umutima we ntabwo imana yari ishobora gutuma umutima wawe utuza nawe rero umutima we wari umaze kumera nk'aho wabyimbye wenda guturika buriya n'ikindi gihe mwari kumva nawe ubwe yapfuye wenda yanishe ariko imana yagize ngo wenda imugaragaze n'abandi bigireho bibabere isomo gusa ni ibintu bibabaje kandi biteye agahinda ubundi njye numva bakagiye babarasa nabo bagapfa bakabakuraho kuko nicyo cyahisomo n'undi muntu wagambirira gutekereza ariko ikibazo igihano cy'urupfu mu Rwanda cyavuyeho nyine nibyo mvuga nuko icyo gihano cy'urupfu mu Rwanda kidahari ariko ubundi abantu nk'abo bakabakuye muri sosiyete kuko byahisomo n'undi muntu kuko regara umuntu ukora ikintu si byakavuga ngo n'ubundi bazamfunga nzafungurwa n'ubundi bazamfunga njye kurya ibigori akabikora muri ubwo buryo rero njye numva nk'uyu mugabo ni uko nta bushobozi n'ubwo bubasha ntabwo mfite kandi na leta wenda iryo tegeko ridahari cy'igihano cy'urupfu ubundi uyu yakwishwe nawe akavaho pe ibaze ababuze abana umuryango wawo aba bagiye babura aba bantu bameze bate uribwira ngo bamubonye uyu kazi ariko ku buryo umuntu akubwiye ngo vente wakumva icyo ashatse kuvuga vente nacyumva vente si ubwo ni kangahe baho vente si makumyabiri nyine inyura bwinyi tugomba kumbaza hari umuntu ubyumva agahita avuga ati akantu kanjye ugashaka medimari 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 ikigo kandi nari nkiye wakibuke muranzi yesu yunomitse yo boy p onikaso yazimane twashima kambasuza mana humugisha kandi ikomeze ibarinde ni urugendo tv tumira kwese subscribe ahangaha nkubwira ngo hahuronke mu byo ukora byose ibyo nkwifuriza aujourd'hui tout de suite à ce moment at this moment de kumwe n'umugabo kabisa ariko dore ubwanwa gusha ndamukurusha subwora eh uriya impamvu iwe nta mutungo ubwanwa kenye eh ntibibaho Sasa nakubeshe wewe mu mikino tunze ubwaro ubita butukura none ubu nanjye ndi umukino ahubwo ujye uvuta indi ifite kabisa ariko uko biri nacyo umuntu ashimira imana Fabien amakuru yawe se sha amakuru ni meza tu icyo bita umuhindo mu kinyarwanda uri kuwinjiramo neza iyo abantu turi kuwinjiramo neza wari ukumbuye wari unakenewe by the way ivumeho n'umuntu aratambuka inkweto nyinshi yandura oya ntabwo yandura n'agakweto kanjye uburyo ari umukara ntabwo ufite utumanyeri uzabona interiviyu ukamenya nk'utashye ubukwe oya gusa neza rega ntibisaba kuba utunze amafaranga oya gusa neza ni ubusirimu ntabwo abantu basa neza ari uko bakize bati utumanyeri utwo turi neza tukabona tugahita isa umuntu umusirimu ubundi hari indi ndirimbo nta musitari usa nabi hari indi ndirimbo bisitaga bivuga ngo ako si wowe ntutse uko twa dusore twa matisi uziko twafashe kigali
Undese kugira ngo afate Kigali wundi bisaba kwambara guturinete kabisa. No gutegura musa. Eh. Bisaba gutegura. Ariko gusa neza bigomba kuba umuco wa buri wese. Babe mpamvu nakwitabaje uri mu bantu muri iminsi nabo bagena vako bagezwe kuri imihanda abantu bose ari kwitabaza kugira ngo uvuge ku bintu bitandukanye. Mbere na mbere ko twibyinjiramo. Nshaka kugira ngo umuntu ubonye bwa mbere ku rugendo ubwire Fabien ninde Fabien umuntu ki? Ah Fabien nitwa Izabaye Fabien amazina yange ariko ari akazina ke nakuna gukoresha banyitaga Fabio G yari izina ry'ubuhanzi Fabio G Fabio G wajya kuvanuka munsi zahatari ku hip hop oya naririmbaga arani bi afrobeat naho urangiramo gake gake so ubwo rero nyuma nago narikomeje nago byakunze ko nkomeza umuziki ariko ndaza kusubiramo aho bukera na uradutamo ndabatamo tu ngo cyangwa na ibiganiro bya bizaba byurufuka ngo views ngo nibiganire nako ngindirimbo zawe oya ndaza kuzabatamo so ni Fabere yo baramenyereye beshi bambonye ku macana byatandukanye mu gihe cy'ibyago bya nyakwigenda Pastor Togene niho abantu bamenye ariko siko na mbere yaho nako ari ngo bavuga ngo umuhungu we ndo umuhungu we ni ngiye ashingiye abera pare okay madamu abera umugore wanjye Marene bango Togene yabaye pare wanjye ubwo ndivuga ngo ni papa wawe muri make papa wanjye muri make Marene we nawe ntihari mu mwawe uko yabaye Marene umugore wawe bana ababyeyi bacu badushyigikiye n'abantu bamfashije kuva mu mico nabagamo mibi ahantu habi mu buzima bubi baramfasha kugeza basize mbaye umugabo so rero abantu wenda bakunze kumbona muri icyo gihe cy'urupfu rwa nyakwigendera ngaragara kuri social media ariko nensanzwe nyibamo kivuga na kibagamo urabizi ari ku gisozi bujya twajyaga duhura ibigano bakoraga nabagamari abaga nkorana na Vitali Kumemburo n'abandi gutyo so ubu nibwo bamenye cyane rero wasanga aricyo gihe kugira ngo yenda cyo gihe cy'umweru wawe kugira nange nkomereze so Fabien uyu mutsi nakwitabaje mbere na mbere kubera inkuru iri kuvuga cyane y'umugabo witwa Kazungu Deni wayibonye nayibonye wayibonye utere saza ni inkuru ibabaje inkuru ibabaje noneho kubyumva urabona abantu dukunze kuba kuri media cyane iyo ikintu kibaye hari abaguhamagara bakubaza amakuru niba icyo kintu nawe ukizi cya wakibonye cyakagusharinga akagusharinga ikiganiro so umuntu ese ama ansharinga ikiganiro ndakireba nkomeza gukurikirana amakuru ko ni ibintu bitiye agahinda ntabwo nzi ko ibintu muri iki gihugu cyacu bigihari ubwicanye ndengakamere bwo kuri uru rwego aho umuntu ashobora gufata umuntu baryamanye akamuha ibyishimo byashakaga akagerekaho kumwica ni ibintu biteye agahinda abatebyaga ngo basanga bataramuryoherezaga oya umuntu uteka ushobora kuvuga gutyo nawe afite ikibindi kibazo cyohereza ku buryo umuntu waje mu karyamana warangiza kuryamana nawe ugakwa iyi ni intera hamwe umugabo Kazungu nti intera hamwe ikomeye cyane aho natumwe ngo abantu 12 bose oh no ikibabaje hari kiganiro nakoranye na Rwema ngo tekereza ko muri wa mugabo yishe kuko harimo nibwo nabakobwa 11 nibo bamaze kumenyekana n'umugabo umwe ngo niba agendera ku ndangamuntu ngo bari basa neza cyane yagendaga ku indangamuntu yo yishe ashatse umuntu ngo basa fotokopi aramunogonora ariko ntago ndamenya neza impamvu y'ibi bintu kubikora yabi icyo yabagagamije ni satani yari mwaritsemo ese yari yaratumwe hari umubare runaka njya numva ngo hari abantu ngo baba baragenewe kwica abantu ngo hakaba ari umubare runaka ngo agomba kwica buti utaragera adashobora gutuza noneho ndibaza nk'uyu mugabo yari yatewe n'ibiki kugera ku rwego ashobora kwica abantu 12 muri iki kinyejana koko uvuga ngo ushobora kuba uri ku ruhande rw'abavuga ko ahubwo ashobora kuba ariho kunywa gutuma ngo kwica abantu se nyeka yari kuri misiyo ko ntago mbyiyumvisha neza umuntu ashobora kwica abantu 12 ariko urabumva ndabumva cyane ugacukura icyobo mu gikoni wawe umuntu uguse wese ukamurotsa nubwo babonye 12 bashobora no kurenga buke kimwe n'uko barenga abo 12 ubwo se abo yiciye iyo mu mihana tutazi wenda akaba ari abagaragaye ahubwo Fabi turi kwibaza uburyo butatu ari kuvuga bati ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe ari umusazi bamwe bati ashobora kuba yagurishaga abantu agurisha nk'imitwe cyangwa ibice by'umubiri abandi bakaguhuza nawe bavuga bati ashobora kuba ari abapfumu cyangwa se ibintu by'ubirozi by'iwabo cyangwa se bamutumye ku busesenguzi bwawe mu minota nk'ibiri
mbwira icyo ubona cyangwa se abanyarwanda bakwiye kwemera kuri ubu bwicanyi bwa kazungu nge icyo nabone nkurikije uko mbibona uyu muntu naga ari umusazi umuntu kazungu naga ari umusazi ko nta musazi wo gufata umuntu ngamwice agire n'ubwenge bwo gukora icyo kintu cyakorotira cyikuba ngo nzajya nica nzajya murotsa ntibishoboka ahubwo uyu muntu nge cyo mbona nkanje icyo mbona uyu mugabo ubu bwicanyi yakoraga navuga ngo ni nka karande nge nabyita nka karande y'igisekuru cyo mu miryango wasanga mu muryango w'undi bari basanzwe ari abantu basanzwe bavusa amaraso buriya babikurikirane neza cyane abantu bazakomeza gukora research uzasanga uyu mugabo ari mu bantu cyangwa se famiye yabo yaregeze ikora amabara nkayo kumena amaraso ko ibintu birakurikirana iyi ni karande kuko ntagwambira ngo umuntu ngo nukurogwa cyangwa se nubusazi cyangwa umbwire ngo ni ngo yabacaga imitwe ajya kubagurisha cyane ibindi bitsina ntabwo mbyumva kujya yabikora umuntu umwe akakora uwa kabiri uwa gatatu uwa kane akajya ku bantu cumi na babiri ataragira umutima umukomanga ariko kubera ko niba ari karande iba arimo y'ubwicanyi niba hari amaraso begeze bamena na kera niyo ashobora kuba ari kumugaruka amutereyaba murimo akageraho kwitanga byari bimaze kurenga umutima we bishoboka ko byari bimaze kurenga umutima we nawe erega ujya kumena amaraso si iki uzakora ibindi bintu byose tubwiye n'abadukurikiranye uzakora ibintu byose bibaho ushaka amafaranga mu buryo bwose bushoboka ariko bujya nushaka n'amafaranga ibyo uzakora byose umena amaraso aho uzajya hose ntibizakugwa amahoro ko byagenda kose bizakugaruka pe bitubibwira abantu umuntu wese wamena amaraso ntabwo bijya bimugwa amahoro ubura amahoro kabone nubwo wabikora uri wenyine nta muntu ukubona icyo cyaha ntigishobora kumara umwaka umwe rega ufashe ikiremwa cy'imana ukagikura ku isi igihe cyacyo kitageze ntabwo imana yo ishobora gutuma umutima wawe utuza nawe rewe umutima we wari umaze kumera nk'aho wabyimbye wenda guturika buriya n'ikindi gihe mwari kumva nawe ubwe yapfuye wenda yanishe ariko imana yagize ngo wenda imugaragaze n'abandi bibigireho bibabere isomo gusa ni ibintu bibabaje kandi biteye agahinda ko hari abajya kure se bakavuga bati kazungu ashobora kuba hari abantu yakoranaga nabo bitewe n'ibyo batumvikanye akaba ariyo mpamvu yitanze kugira ngo abanafungwe kuko ntawamusanga mu kasho ngo amwiciremo atarabandi bicanye yafitanye nabo bifuze ngo akaba ari akandi gatsiko k'abantu yakoranaga kuko turi baza nabyo nawe byumve nk'umuntu umaze kujya muri iyi mihanda ubu wanigira iwawe wowe washobora kuwuniga sintabazi oya ahubwo nanjye icyo nibaza abo bantu bose yagiye kwica abo bantu agera kuri iyo mibare nta muntu uratabaza ngo baze bamutabare ese yabifasha gute ni ikindi kintu umuntu nanone yakwibaza ni ikintu umuntu yakwibaza akibaza umuntu ni gute yafataga umuntu akamwica akageraho amutaba muri icyo cyobo nk'uko ugashyiramo burundu ataratabaza ariko ikindi kintu twakwibaza uyu mugabo ubundi iyi poroje yayipanze wenyine yo kugira kwica twumve kwica ariko se ko iki kintu cyo kubakira icyo kuri iki cyobo akakiyubakira akagikosera ibi bintu nicyo aho niho hari ikibazo ni naho ruzingi ibi bintu ni ibintu byateguwe ntabwo ari agisida ntabwo ari kwa kuntu umuntu avuga ngo afitanye ikibazo bari gupfa ubutaka bari gupfa amafaranga ngo amwice bari gupfa umugore ngo amwice izo mpfu tuzazumva abantu bapfuye umukobwa cyangwa umugore akamwica amasambu ariko se urumva yateri porojwe yapanze kugera aho ashobora gucukura icyobo kuko akagikotera agashyiramo umuntu wa mbere uwa kabiri uwa gatatu uwa kane uwa gatanu uwa gatandatu uyu mugabo wa mugani wawe mwanzureho ni wenyine ni timu uyu mugabo ntari wenyine ushobora kuba ari timu y'akandi gatsiko k'abantu noneho n'abo bicaga bakaba wenda bafite ibindi bintu bakoranaga se wenda twe tutazi hari ukuntu abantu bakorana mu kazi wenda bakaba ari nk'ikiraka bamuhaye ari diru noneho nyuma akabona iyo diru izamugaruka agahitamo kwitanga aho ninjya muri gereza wa mugani we nk'uko wabivuze nawe uzansangamo ariko nanone uyu mugabo nawe ubwe n'umwicanyi n'umwicanyi muri ucukumbe wasanga iyo ari karande undi hari ibintu twita karande nubwo abantu babipinga cyane babiha agaciro rimwe abantu bazakorera isaci bujya nubona umusore yabyaye hanze cyangwa umukobwa yabyaye hanze ukabona umusore ateye inda hanze nukorera isaci uzasanga ise nawe yarabyaye hanze cyangwa afite abagore babiri rero ibi bintu ukoze isaci wasanga uyu muntu nawe
mu nkomoko yiwawe cyangwa yiwe hari uwegeze ukora ibintu nk'ibyo by'amahano byo kumena amaraso cyo ni kimwe icyakabiri cyangwa ugasanga ni ubugome bwe ari yifitiye ariko burimo n'inyungu ubugome bwe burimo n'inyungu abantu bacyumve hari igihe umuntu ahemuka nyamara abavukanye be nahavuka nta kibazo n'ababyebe nta kibazo agahemuka ku giti cye kubwo inyungu ashaka rero uyu mugabo nanone ashobora kuba ibi yarabikoreshejwe n'indamu ariko nanone ntabwo ndi kubyumva biragoye kubyumva gusobanukirwa uwe niwe waguha ukuri ariko njyewe ukuri njye nabona kuri njye abantu ni karande y'ubwicanyi barimo Fabi uramutse ukubitanye na Kazungu hariya muri Kashari babiri kuri babiri kwa winjemo ugasanga ugiye nko kuri Kashari mo ni iki wakora ubundi ni uko wenda iki gihano mu Rwanda kitahaba cyo kwica ubundi abantu nk'aba nabo bakavuyeho bivuze ko wa munogonora nayo mukubitanye rwose kuvuga ngo kumufunga gusa n'ubundi aragenda arye ibigori bya leta ntago ibyo yabihagije aragenda leta imwite n'ubundi muri gereza imugaburire nge numva bidahagije ubuse umuryango w'aba bantu wagiye ubura abantu babo mu mahere mu buryo batazi aba nibo bagenda bakahita bagereka ibyaha kuri leta bakavuga ngo badushimutiye umuntu ngo twabuze umuntu kuko umuntu wapfuye gutyo umuryango ukamubura deje ikibazo kiza kuri leta niba bashatse umuntu bakamubura uyu muntu yarishwe akicwa muri ubu buryo ikibazo kiza kuri leta ati uyu muntu yarashimuswe yashimuswe na leta siko bimeze ugasanga amakosa abwo agiye ku buyobozi bwiza bwacu twifitiye agiye ku buyobozi bwacu ku gihugu cyacu n'abandi bakaba ariho babyuririraho bavuga ko mu Rwanda abashimuswe babandi barwanyu kandi hari umuntu nk'uyu nguyu kidobya so uyu muntu rero nk'uyu nguyu utega cyo ufite ubwicanyi kugira ngo bose bibabera kabarore n'uwitwa ko ari umujura utega umuntu akamutera icyuma agapfa na ubundi nge numva bakagiye babarasa nabo bagapfa bakabakuraho kuko nicyo cyahisomo n'undi muntu wagambirira gutekereza iki kibazo gihano cy'urupfu mu Rwanda cyavuyeho nina nibyo mvuga nuko icyo gihano cy'urupfu mu Rwanda kidahari ariko ubundi abantu nk'abo bakabakuye muri sosiyete kuko byahisomo n'undi muntu kuko regara umuntu ukora ikintu si byakavuga ngo n'undi bazamfunga nzafungurwa n'undi bazamfunga ngiye kurya ibigori akabikora muri ubwo buryo rero nge numva nk'uyu mugabo nuko nta bushobozi n'ubwo basha ntabwo mfite kandi na leta wenda iryo tegeko ridahari cy'igihano cy'urupfu ubundi uyu yakwishwe nawe akavaho pe ibaze ababuze abana umuryango wawe aba bagiye babura aba bantu bameze bate uribwira ngo bamubonye uyu Kazungu bamumerera ute ngo bakwitsa mu cy'abaturage bati muze tumutere amabuye nk'abakundi bateye amabuye babandi bose b'abayuda gusabira babaje mwabantu mwe biteye agahinda ahubwo aba bapasiteri sinzi ibyo bari gusengera sinzi ibyo basenga sinzi ibyo barimo niba hari ubwicanyi nk'ubu ndengakamere hakaba hari irishya rimeze gucya mu bantu ndibaza bari gusenga iki ugwishije ku ntego komeza uvuga bakagiye ku mavi rwose aba bapasiteri bagasenga bagasengera igihugu bagasengera abanyarwanda bakagira ibyo basengera kuko niba hari ubwicanyi nk'ubu hari n'ubundi tutaramenya ukibaza ubundi bagiye ku mavi bagasengera igihugu mbabona bashwanashwana ku ma media ku social media basubiranamo bacyokyorana batukana baserezanya nibyo bibereyemo ni nabo bari kuzana bashobora no gutuma n'ibyago biza kubera nibyo byose nyuma yo kuvuga ku mubyeyi wawe Pastor Theogene bamushinja ibintu byinshi utamenya nabo baravuze utahubwo se bari gusengera iki ni niyo mpamvu nyuma yo kureba ikiganiro cya DC Crema yita ba witwa Bishop Jean Nzererezi n'uwitwa Justin akamwita Nzererezi cyangwa Simbwa gira icyo bavuga n'abapasiteri umaze kubona kubavugaho ubundi ubuhanuzi bwabo rukubona ute muri iyi minsi nge ntabwo navuga ko bari ari abahanuzi na uramanura na n'uwonzi bahanuriye byasohoye impamvu navuga ko atari abahanuzi ni ukuvuga ngo social media YouTube igitangira kuza cyane ibintu nk'ibi byo kuvuga ngo ni ugutwika niki by'ubusesenguzi byabaga mu bantu nitwa ngo ano macano yandi ya secular reka mvuge gucyo kuko sa ya gospel bisesengura bavuga abahanzi bavuga ibiki bintu nk'ibyo yego aba bitwa ba jihad bafata ku mavuta bya operation n'ibiki rero abo pasteli nabo nyeka n'ubukene nanone nabwo bibibatera ku rundi ruhande arabati natwe rero tugomba kwihangira akazi no kwishakira umurimo rero abapasiteri ntago ari abahanuzi
kuko impamvu ngubwa katari abahanuzi reka bavamo bakivuguruza wabanye ikiganiro zo ejo bundi jiste yakoze n'ubundi ni kurugendo ijambo niwe mwaganiraga hano aravuga ati giye ati waramubaje ati ubyumva ute kuba bari kukuvuga bakwandika itangazamakuru bari kukuvuga jiste kwa hano ibinyoma wavuze ko Elisa atazabana na Peskidi bit aravuga ati giye kuba byamvuga ntacyo bitwa ntacyo bintwaye bamvuga nabi bamvuga neza ntacyo bintwaye cyo nashaka kugira nakigezeho kwa bari kumvuga ndi umustari nange urumva barashaka ubustari ntagara abahanuzi aho ati giye ndi umustari kwa bari kumvuga ni ubustari ati uyu munsi bari kumvuga nabi ariko ejo bazamvuga neza bivuze ngo baratomboza ubuhanuzi bwabo no gutomboza iyo umuntu avuze akantu nkako nk'abantu tuba ku imihanda tubire akavuga ati jewe icyo nshaka si uko abantu bamvuga neza cyangwa ati umunsi bari kumvuga nabi ariko ejo bazamvuga neza bivuga ngo arimo aratomboza ejo rero nagira gucya akakoresha amarangamutima n'undi nk'ibisanzwe agatomboza akakagwaho azaba ati mwambonye ko ndi umuhanuzi ariko nta buhanuzi nabwo bashobora kuza avuga ati nyenda hanuye kazunga zafungwa burundu ureba nuze Gerard araje waravuga ati vitaramwaza ati byuvuga urabisubiramo neza ko ari ukuri ati noneho kugira binyereka ko ari seri ati uhemeze ati mbivuze mu buryo bw'ubumana can you imagine ngo mbivuze mu buryo bw'ubumana aho se nkwiyita imana buriya uragarutse ngo wapi ugiye kwisobanura ntabyo bisobanura mahubwo icyo mushaka ni hit icyo bashaka ni ukumenyekana icyo bashaka ntujye bo kugyanga ba diaspora babamenye umbe ko ari abahanuzi bajye bagira gute babameneramo nta kindi ariko ntago ari abahanuzi gusa ntago ari abahanuzi njye simbemera nk'abahanuzi cyakora niba ari abagabo nabonye muri iyi mihanda batava kwize Pastor Claude ni uwa mbere ndamwemera ese naza direct umva ni umuntu utava kwizima ni umuntu utajya useba icyo kintu nabonye njyanye n'igisebo ibimukanga uriya mugabo baramwatatse nyuma ya biriya bintu akimara kuvuga ku rurimi rwanyereye baramwataka baramusesengura baracukumbura bajya kureba iwabo ariko ndavugane noneho Claude biramurangiranye social media agiye kuyivamo araparitse ariko aravuga ati ntago nayivamo arakomeza arataka kugeza n'ubu aracyavuga wa mugabo koro ni igihanyanza waramanitse naramanitse nabonye abantu batava kwizima nabonye umuntu udatinya igisebo nabonye umuntu udakangwa n'amagambo uzikakora ikiganiro muri comment abantu bose bakamubwira ntavuga nejo ntazagaruka gukora ariko ejo akagaruka hasi uyu mugabo ateye ati Claude ni umuntu wagiye ukotora inshuro nyinshi wagiye ukotora akora amafuti kandi yitwa ko ari umukozi w'Imana ni Claude ariko ntiyigeze ava ku izina iyo ngo aramwataka barashwana ngira ngo baratandukanye ejo ukabona wongeye bakoranye ikiganiro bikagucanga none ejo nibwo nabonye ikiganiro bari kumubaza ngira ngo ni Pasi wamubaje aramubaza sikoro ubu umugore wawe niba aramubaje ngo abibone ute azabyakira ute ibi biganiro ubu ukora ni iki ngo nibimurambira azasubireyo abantu bareba ikiganiro kirahari nibimurambira azasubireyo navugana imana uyu mupasiteri akabura yamushatse nyine amukunze wasanga ntabyamukundiye of course umuntu agira ibintu akundira umuntu gusa njye wenda nubwo bigenda gucyara abantu ngenda ngira ibyo mwigiraho nka buriya nka Yongwe nubwo rimwe na rimwe ajya akora amakosa cyangwa se ari amakosa yakoze kuri njye akambabaza cyangwa akababaza n'abandi bantu ariko hari ibintu mwigiraho ura Yongwe hari uko agenda atandukana n'aba bandi mo gake hari uko agenda ntabwo buriya Yongwe apfa kuvuga ibintu arabareka bihanu abigira abahanuzi bagahanura abavuga ko bereko bakwerekwa wakavuga ibindi biri physical bigaragara nkabiri byo kuvuga kuri Sarongo akavuga ko wenda atari umupfumu ari umutekinisiye yagiye abigaragaza ubwo yafataga ya mabuye ayateka mu isafuriya nk'uko Sarongo ajya akanganga abantu so ariko we ntago yagiye urabibuka ko hari abagiye kwa Sarongo iwe ntibari amafaranga babahaga sumbazi ko byagendaga tukabona ngo babagaragwe babakubise imbaraga za Sarongo zabakubise ariko Yongwe ntiyigeze agaragara so rero ikintu ngiye wenda sa Apotre Yongwe mwigiraho nawe ari mu bantu bafite ubuhamya nuko rimwe na rimwe hari igihe abyica akabivanga ikindi ari mu bantu bagira confidence ari mu bantu bagira confidence buriya ari mu bantu bantinyuye
mu bintu bye ari mu bantu baninyuye confidence aho avuga ati uko se ikintu kikanga ukora ikindi avuga ati ndatwite ngiye kubyara akajya avuga ibintu mbese kumva afite confidence bya jambo yakunda gukoresha ngo ay degree mini degree ibyo byose ni ibintu bigenda bitera abantu bamwe confidence nubwo hari ibintu yakora abantu nibishimira ariko bamwita umusambanyi yongwe se bamwita umusambanyi oya yongwe aba mubeshye wenda bavuga bari abandi ariko yongwe ngiye ko mbibona mba ntabwo asa nabi kuko yongwe ukurikije umuntu wagira nubujya avuga abaye ari wakaba ari ufite amakuru ko kahagije yaba yaramushyize hanze kandi iyo nkuru yacuruza kuri yongwe ariko kuba ntacyo turabona urareka twizere ko nabihari oya ni ibintu n'amakuru nyine umuntu abagira kumva ni umuntu avuze ati yongwe ati Burundi ati yavuye yateye inda ati nicyo yaje acitse yo ni umuntu wamvugishije arambwira ati yongwe ati buriya ntiyasubira i Burundi kandi yari afiteyo urusenge ariko ntiyasubira kuko ngo yavuye yateye umuntu inda ibintu nk'ibyo karabaye ariko nkeka ari ukubeshya biba ari byo umuntu i Burundi bakurikira ibitangazamakuru byaha yaba yarashe nabyo ni ukumushakira impamvu gusa njye yongwe ndamwemera rimwe na rimwe nubwo akora ibintu bitari byiza ariko njye nemera confidence n'icyizere cye nibyo bintu mwemere nawe sare muri babandi batombozara ntawe ndumva we yahanuriye ngatomboza nibyo nakubwiye ngo ubujye abikora mara bareka bakisararanga bakavuga ngo ndi umuhanuzi ngo ndahanura nkora ibi bagahanura abantu nibisohore ariko we ntawe ndumva yahanuriye nibisohore bwo niba hari azaze nawe abitubwiye so Fabien mbere yuko tujya kuri sije ya nyuma ku kantu ka nyuma ongera unjyane mu mavuta y'ubusani mfite ngarwa kuri sije nyivuga yibutse ubuto bwawe di aze ibintu byo kuririmba indirimbo zisanzwe rero nawe narabiretse ubu ngiye akarimbo kavuga ngo uretse gato uretse gato uretse n'inkora mu nganzo zo kumfasha ngo yarirahiye imana yarirahiye yavuze yuko mu cyubahiro cyayo itazagihundi kandi ntizemera ko izina ryayo rituka twongere gatumbere ko njya amahandi shyira mu mavuta wongera yotsi ya Theo ya ni Theo Theo nyamara ni Theo ya ni ya Theo nyamara Theo ni umusaza Theo ni umusaza Theo ni legend abantu bajya bamwubaha umuntu wa kera bamuvugaho ni bamuvugaho ni ibyiza Theo yatangiye kuririmba ndi umupeti ndi umwana muto cyane ndi ndankura none dore ndi umugabo ndabyaye nanjye uza kanuka mbaza ubu ngubu se nuko umuntu Yesu uzuye uvuga Theo rero ikintu bagomba kumenya iri terambere rya social media na YouTube niko rimeze umuntu wese witwa ko ari umusitari azavuga umuntu wese niyo mpamvu n'inkuru zibera iyo mu bikara zivuga niyo mpamvu n'ibi by'ibyaha by'abapasiteri abakozi b'imana turi kubyumva ngo abahanzi ba gospel bari gusambana bagatera inda hanze n'ubundi na mbere byahozeho byarakorwaga ahubwo nuko iritangazamakuru ryagutse ryari ritaraza ngo rigere ribashyira ku karubanda birabasaba ikirere uwo uriwe niba uri umusitari niba uri umuhanzi niba uri umukozi w'imana biragusaba kwigengesera umenye ko uko uvuga abandi niko bazakuvuga umenye ko nimba uzwi biragusaba kwigengesera mu byo ukora no mu byo uvuga kuko bitabaye ibyo baraza bagutarame kwigengesera rero ntibikibaho impamvu bitakibona bonye nkuru uyu munsi yo mu karere ka Kayonza mu gitondo kwari umugabo wafashwe rwose imyaka 45 yaratende umwana w'imyaka 16 ifite amezi 7 shayise rero irashaje niba ari ugusaza kw'isi niba ari ibyaha byagwiriye mu bantu nibyo nahoze mvuga pasite nibave muri aya matiku nibave muri ubu bujajwa nibave muri ibi barimo nibazamuke imisozi nibapfukame batakambira imana bahamagara imana mwuka bero wengera amanuke mu gihugu cyacu ngaho nyumvira nk'iyo nkuru umugabo ati ararikiye umwana we ariko kuzunguza amabuno nkabona urukajyana ahandi hantu aretse nkabanza ibintu bavuga nanjye nkabanza nari ibyari byo amakubwira ibinoroshye byo abana bari kubyiruka muri iyi minsi sha dakurahi nawe uriwe siko nta mwana mu bukivuga urabona umwana w'umukobwa w'imyaka 20 none itari ikibazo gihari nawe none tutarageraho kuri uwo mupapa ikibazo gihari umwana w'imyaka 20 n'umwe cya 20 ntabwo umusore w'imyaka bangana amushaka ntashaka kugiteretana nawe ikindi none uyu mwana w'imyaka 20 uzi ko iyo ari kumwe n'umugabo w'imyaka 40 cyangwa 35 aba yumva ari nka mugenzi we amwisanzu yumva yamukoresha ibyo ashaka yajya mu byo ashaka abana b'uburo bari kuvumbuka cyane kandi bakaza ari abana beza
ko bari kujya neza bari kuvukira mu gihugu cyiza boko bari kuvukana amabunora nimbyo nimubwira bari kuvumbuka kuko bari kujya neza bavukiye mu gihugu cyiza gifite umutekano baramba ruko bashaka barakora ibyo bashaka social media iraza ari kujya kuri Instagram akareba imyambaro igezwe akayambara rero ngo umugabo kuba yararikiye umwana we urumva ni ikibazo gikomeye cyane niba aho umuntu ageza ararikira umwana ubwo abandi bo ku ruhande baba bamubona uti uwo mwana we cyababona mu bantu uri nka papa Cadette nti wamurarikira baho yo nakubwiye ari abana cyangwa nk'uri papa Rinda sha ariho hari ukuntu umuntu muri minsi hari babyaye kare akaba yari ibyare kare ku myaka y'35 cyangwa 8 akaba afite umwana w'imyaka 20 ku myaka y'40 akaba afite umwana w'imyaka 20 n'umwe cyane ibiri wareye icyo gikobwa wareba na se kabisa bati angani mama nakwambira sofa bien reka gane ku musozo ndikugana ku musozo w'ibiganiro bya nyingira icyo bita inyurabwenge ibibazo bitatu nkubaza biri ku ruhande cyangwa se akaba ari amagambo uraza gusubiramo are you ready I'm ready witari pe I'm ready to mbabare kujya manzi nkubaza iki kibazo ko mbibaza manze kumenya background amashuri wagarukiye mu kangahe narangije primary muri cya leta njya senior 1 senior 2 senior 3 sinayirangiza ariko wize mu cyaje aga France akiza kugeza mu kangahe cyana nega nega ayo kuburyo umuntu akubwiye ngo 20 wakumva icyo ashatse kuvuga 20 nacyumva 20 subwo ni kangahe baho 20 si 20 ngo gente makumyanarimwe sibyo ubwo se nk'umwana uvutse uva kubwira ati binjire mu cyongereza avuga ngo ni kaga ubwo iki kibazo cya kabiri 20 ambwiye ngo ndi mushye mu cyongereza 21 ukabugeza ahantu kubona rwijuje utangwe iyo turabirambiwe ngo ibiki n'ibiki ngo minisitiri w'intebe minisitiri w'intebe wumva ashinzwe nk'ikibaho Minisitiri w'intebe ashinzwe iki minisitiri w'intebe njye numva yaba ashinzwe nk'iterambere ry'igihugu cyangwa se nk'iterambere ry'igihugu buri kubantu baze kubimbwira icyanyuma ni iki ngiki ujya wumva ikintu cyitwa midimari midimari wumva ari nk'iki shamari dore nge ni inyurabwenge tugomba kumbaza hari umuntu ubyumva agahita avuga ati akantu kanjye ugashaka medimari ikigo kandi nari nkizi wakibuke ikigo gishinzwe igira medimari ni nk'ikigo gishinzwe iby'iterambere ugahita ukibwira minisitiri w'intebe kuko byose ugereje ku iterambere ngiye ndumva medimari ni ikigo gishinzwe iby'iterambere so guys ndashimiye abari kudukenera ku rugendo tv uba wakoze subscribe ubu turanayikura ajya hasi wongere uyikoreka mbisa ngiye nitwa p onika suez nixi hambaga angana nakiriye fabien wakoze ku butumire bwacu kwagwayo ukaza kubwubahiriza imana iguha umugisha kandi ukomeze uhahurunge murakoze cyane icyanwa gikomeye gikime neza kiyaga icyanwa kiraza kuyaga nimubigiramo uruhare jabresio thank you thank you